ngira ngo uri kuhareba hitegeye amazi, ni ahantu rwose ko wabivugaga ni isambu nziza, harimo n'inzu rwose ntabwo byakugora guhita wororeramo. Haranatuwe nta kibazo rwose. Bafite ubuso bw'9,000. Ubwo ndakubwira mezire zaho meze. Ngira ngo uri kuhareba ni isambu nziza rwose imeze neza. Isambu nziza pe. Harazitiye, harimo inzu, umuriro uri hirya ku buryo wahita washyiramo n'ibikorwa byawe rwose, kandi urabona mu yindi side yo hirya haratuwe.